Bavandimwe nkunda cyane rero, ndabasuhuza cyane ngo mwiriwe mute, mumeze mute, mbese byifashe biti? Muri kumwe nanjye rero Deo MC, inshuti ya bose, intwari mu ntwari, umugabo mu bagabo, umusore mu basore, 2024, nta kundi ninjye turi kumwe, murakoze cyane. Abantu rero mudukurikiranye kuri Bavandimwe TV, uyu munsi akaba ari ubwa mbere mubonye iyi channel yacu, ndagira ngo mukore subscribe, mukore share, mukore comment ndetse iyi channel yacu ntimuyiveho kuko itwigisha, izajya itwigisha ibintu byinshi. Abantu rero turi kumwe, ndagira ngo tujyane step by step. Uno munsi nkaba mbazaniye inkuru, nkaba mbazaniye uburyo twashyira ifoto mu ndirimbo, ku ndirimbo yacu. Tuvuge dufite indirimbo, tugiye muri file yacu, ubwo dufite iyi ndirimbo mureba, ni iya Nsengiyumva Shimwa Mana. Muri kuyireba nta foto irimo, muri kuyireba nta foto irimo. Muri kureba ko izindi, muri kureba nk'iyi ifite ifoto, iyi ifite ifoto, iyi ifite ifoto n'iyi ifite ifoto, ariko muri kureba iyi Shimwa Mana ya Nsengiyumva ko nta foto irimo. Muri kureba n'iyi ya Nzibyo Nibwira ya Mbonyi ko nta foto irimo, n'iyi ya Tasiyani ko nta foto irimo. Ese ni gute babikora bagashyiraho ino foto? Waba ucuranze ifoto akaba ariyo igaragara, nk'iyi ya Spice Diana. Reba turebe nk'iyi ngiyi ya Spice Diana, urareba tuyiplayinze ikamera gutyo, ifoto igahita izaho ya Nicolas Promoter. None weho wabigenza ute uri nka promoter kandi ufite telefone udafite mashini? Wabigenza ute? Uyu munsi nicyo nkuzaniye. Tujye muri telefone yacu, jya muri Play Store yawe, muri Play Store yawe. Ndabona réseau zanjye zitagize, ariko nta kibazo, reka tugendane n'iki. Wandikemo Automatic Tag muri Play Store yawe. Dore Automatic Tag, dore ngiyi, murayireba. Wandikemo ijambo Automatic Tag. Iyi Automatic Tag izagufasha mu gushyiramo indirimbo. Tugiye kureba ya ndirimbo ya Shimwa Mana, wabonye ko nta foto irimo. Turebe uburyo ikora. We kora subscribe, ukande ntariya ku nyenyeri kugira ngo buri kintu cyose kizajya kikugeraho ujye uhita ucyakira. Nitwinjira muri iriya app yacu, bazakuzanira gutya, ni uku bizaza bimeze. Izi ni indirimbo, harimo izifite amafoto, harimo n'izidafite amafoto, harimo abashyiramo indirimbo muri telefone hagahita hijyanaho amafoto runaka. Ariko noneho ushaka gushyiramo ifoto yawe bwite wabigenza ute? Tugiye kureba ya ndirimbo Shimwa Mana. Shimwa Mana ngiyi, uyiclickemo, numara kuyiclickaho byizane gutya, wabibonye? Nimara kwizana gutya, uza ahangaha kuri ubu budomo butatu, ubu budomo butatu ureba ubu, niho uzakora. Numara kuhakora, uze hano muri "Add cover from gallery", aha aho ureba aha. Numara kujyamo ukande, numara gukanda bazakuzanira amafoto ameze nk'uku ayo wakoze. Muri add, ayanjye ari muri add text. Ariko nibiba bitameze gutyo, uzanyura hano n'ubundi ku budomo butatu. Numara kunyura ku budomo butatu, ujye hano muri head internal storage. Nuko bahita bakuzanira nyine ibyumba nk'uko bisanzwe bya internal yawe. Nibamara kubizana, uzanyura hano, sorry, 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 uzanyura hano kuri ubu budomo butatu, aha ku ruhande, aha hano ku ruhande. Nuko uzasanga muri image, noneho ujye hano muri gallery, hano hepfo aha, ukandemo. Numara gukandamo, bakuzanire gutya nyine gallery yawe. Numara kuzanira gallery yawe, ujyemo utoranye ifoto ushaka gukoresha, uyikoreshe rwose nta kibazo. Ariko reka tugende kuko ahangaha nayo ndimo. Tugiye gukoresha iyi ya Bavandimwe TV. Bavandimwe TV niyo tugiye gukoresha, uzayikirikamo. Nuyikirikamo, bazakuzanira hano ijambo select hano hejuru, naryo urikirikemo. Selectinge, numara kuyiselectinga utegerezemo gakeya, numara kuyitegerezamo gakeya, iriya foto bayanze, twongere dusubireyo, nitumara gusubirayo, reka nkoreshe iya DJ Deo. Reka twongere duselectinge turebe, aha urabona yo yemeye, iriya foto yo yemeye, urayireba ya DJ Deo Pro yo yemeye. Noneho numara kugera hano, bazakuzanira aho kwandika izina. Hari indirimbo zimwe zikoze zemerewe guhita ari iriya zina ryizana, ariko harimo izo bidahita bizaho. Twabibonye ko yanditseho Shimwa Mana, uri kubireba hano hepfo gakeya, Shimwa Mana ya Nsengiyumva. Noneho iyo byizanye gutya, uzakanda hano hambere wandikemo Shimwa Mana, Shimwa Mana. Nubwo utazashyiraho ikindi kintu, kuko iriya imbere hariho telefone zihita zihindura hakazaho rino jambo wanditse, harimo na telefone zidahindura, ugasanga rya zina ryari ryanditseho niryo ririho ariko ifoto irimo. Nurangiza ibindi byose, urabona bino bikurikirana, ushaka uzashyiraho nyine artist, ibiki, ibindi byose ushatse ntabwo wabyemeza, upfa kuba ugize number track, ibintu nk'ibyo. Ibindi byose ushatse ntabwo wabishyiraho, ntabwo bikureba, upfa kuba ifoto yawe uyishakamo muki muri ya ndirimbo. Nuko nurangiza kwandikamo rino zina, ukore kuri aka kantu ko hejuru aha impande y'ubu burongo butatu, ahangaha kuri aka kantu kureba, nuko ugakoreho. Numara kugakoraho, ifoto yawe rwose izaba igiyemo, ifoto yawe izaba igiyemo. Reka tujye muri ntuze yacu turebe, tujyeyo turebe uko bimeze, dutegereze gakeya indirimbo ziloadinge, hariho telefone zidahita ziloadinga vuba, dushake ya ndirimbo Shimwa Mana. Mwabibonye, ngiyi ifoto yamaze kugeramo, reka tuyicurange, wayibonye, ifoto yamaze gukora iki? Kugeramo kare, ifoto yagezemo kare. Ubwo kuri smartphone umuntu uzajya ucuranga wese nayimwoherereje, iyi foto yanjye niyo izajya igenda. N'irimo ifoto nshobora gukuramo iriya foto yari isanzwemo nkashyiramo iyanjye nakoze muri buriya buryo. Wowe ukurikirane ukuntu nagiye mbikora, ubikurikirane neza, gahunda izagenda neza. Mwari kumwe nanjye Deo MC, inshuti ya bose, 2024. Weho ukomeza ukore, ukurikirane ibi byigisho byacu. Nzabazanira n'ukundi kuntu dukora ifoto yacu muri add text. Iyi channel yacu ni iya buri wese. Wowe kora comment, kora subscribe, usharinge aka kantu kageze kuri buri wese. Nzabakorera n'izindi nyinshi, utuntu mwifuza twinshi nzatubagezaho. Abakurikiye Bavandimwe TV mwese ndabasuhuza, murakoze cyane ko kutureba, Imana ibahereze umugisha.